Haleluya, haleluya. Nongeye kubasuhuza nshuti z'umusaraba, abana b'Imana dusangiye urugendo rujya mu ijuru. Ni Pastor Dr. Gakwaya Emmanuel uje kugira ngo twongeye tuganire byo kubaka urugo rwacu mu rukundo. Uyu munsi turareba ku ijambo riri muri Luka igice cya 11 umurongo wa 13. Bavuga ngo none se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi, so mu ijuru ntazarushaho rwose guha Umwuka Wera abamumusabye. Hano ni ijambo Yesu yabwiye abigishwa be, ariko bari bamusabye ngo abigishe gusenga. Noneho aba ashaka kubabwira ko mu gusenga kwabo bagomba gutitiriza, gutitiriza iyo basenga bagatitiriza. Yababwiye umuntu wari ubonye umushyitsi, noneho agashaka ajya gusaba inshuti ye ko yamuha icyo kuzimanira umushyitsi yari abonye mu ijoro. Inshuti ye iramuhakanira, imubwira ko baryamye, ko rero bidashoboka. Ariko yarakomeje aratitiriza, nuko kubera gutitiriza arabyuka amuha ibyo ashaka aragenda. Niho rero Yesu yanavugaga ati abwira abigishwa be bari bamusabye kugira ngo abigishe gusenga, ati mukomange musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Ubwo ni uburyo Yesu yababwiraga ko byose ni uburyo bwo gusenga, ko nibyo yashaka kubabwira byo gusaba, byo gushaka no gukomanga, kuko amasengesho yacu ni ibyo ngibyo aba akora. Nuko akora akazamuka akagera no ku Mana agakomanga ku rugi. Haleluya. Hano rero iyo umubyeyi umwana asabye umubyeyi, umubyeyi niumenya ibyo agomba guha umwana we. Ntabwo umubyeyi aha umwana ibyo asabye byose, ahubwo aha umwana ibyo abona akeneye. N'Imana yacu niko ikora, ntabwo iduha ibyo dushaka byose, ahubwo iduha ibyo dukeneye. Mu kuduha rero, mu kutwemerera cyangwa kuduhakanira, Imana iravuga iti yego, iyo usabye ugomba gutegereza nyine ukumva icyo umubyeyi avuga. Ni ukuvuga ngo Imana iratubwira ngo yego, ako kanya akaba yahita ibiguha cyangwa se itahita ibiguha ako kanya, ikakubwira ngo ubutegereje, cyangwa se ikakubwira ko ubutegereje kugira ngo irebe ibyo yongeraho ku byo wari usabye, yongereho ibindi kuko ibona ari byo byakugirira umumaro, cyangwa se iti yego atari ko urabanza ukora iki n'iki. Ubwo ni uburyo bwinshi bwo kuvuga ngo yego, nkabune noneho Imana ikaba yakubwiye ngo yego, ariko hakaba ikindi yongeraho, ariko ikaba yemeye kuguha. Ushobora no kukubwira ngo oya, oya. Kubera iki? Kuko wowe ubwawe utazi ibyo usaba, utazi imbere uko hameze. Niba utazi kureba imbere, kuko kandi Imana ibyo yibwira atari byo twibwira, icyo gihe Imana yivuze ngo oya, nikiba ari igisubizo cyiza nacyo. Ishobora kuvuga ngo oya kandi kubera iki? Kubera ko ifite undi mugambi kuri wowe, ifite indi gahunda igufitiye. Icyo gihe rero Imana irasubiza ngo oya.
yaba yego yaba oya ivuye ku mana byose ni ibisubizo byiza none rero hariya Yesu asoza avuga ati none se ko muzi guha abana banyu ibyiza kandi muri babi so mu ijuru data wa twese wera ntazarushaho rwose guha umwuka wera abamumusabye se tujya twibuka ko umwuka wera nta yindi mpano nzizi ikomeye iyiruta umwuka wera n'Imana tekereza nyine duhora tugendana n'Imana buriya kuko iyo twihanye twakira umwuka wera nta kindi kidutandukanya n'Imana uretse icyaha iyo rero wihanye wakira ukakira umwuka wera icyo gihe ikiba gisigaye ni ukugira ngo umwuka wera ahore agutegura akweza ari ijambo ry'Imana ukarisoma rikakweza ariko umwuka wera akakweza kuko nicyo ashinzwe kugira ngo agutegure umugeni ategure umugeni wa Kristo Kristo nk'umukwe umwuka wera azi ibyo Kristo akunda n'Imana ni ukuvuga Kristo ari uwera dutegereje icyo dutegereje nuko tugomba guhora dusaba umwuka wera mu muryango wacu igihe dusenga kugira ngo atweze kugira ngo tumenye ibyo Kristo akunda n'ibyo yanga ibyo yanga tubireke ibyo akunda turusheho kubitoza n'abandi tukaba n'abahamya mu rugo rwacu ibyo Yesu akunda kugira ngo mu muryango wacu turusheho kwitegura kugaruka k'umwami nuko rero kukubera ko n'ababyeyi bacu bakorashaho gukora amakosa ari abantu ariko bazi gufata abana babo neza tuzi gufata abana bacu neza ariko data wo mu ijuru warahebuje kuko ashobora kuduha ibyiza biruta ibyo ngibyo twasabye aduha ashobora kuduha n'umwuka wera icyo dusoma kuko umwanya w'umwuka wera iyo dusomye muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 11 niho havuga ngo ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza none so mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza ababi musabye ibintu byiza rero twasaba nta cyaruta umwuka wera ibintu byiza rero ni nabyo Imana ishaka ko dusaba atari ugusaba nabi kandi tugasaba dukurikije ubushake bw'Imana kuko umwuka wera iyo tumufite atwigisha aduhamiriza ibya Kristo nta yindi mpano nziza rero twahabwa n'Imana yaruta umwuka wera kuko niwe yemereye abizera igihe amaze gupfa akazuka agasubira mu ijuru yasize atwemereye umufasha ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira icyo gihe tuzaba abagabo bo kumuhamya Yerusalemu Isamariya ngo ndetse no kugera ku mpera y'isi umwuka wera rero niyo mpano ikomeye iruta izindi zose Imana yaduha kuko n'Imana ubwayo ugendana n'Imana kugendana n'Imana haleluya kugendana n'Imana niyo mpano nziza kandi twasaba Imana kandi ngo so mu ijuru ntazarushaho rwose guha umwuka wera abamumusabye se tujya twibuka gusaba umwuka wera kugira ngo arusheho kutwuzura uwiteka abane natwe kandi akomeze kutweza no kudutunganya kugira ngo twitegure umukwe kuko ageze ku bicu mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amen